abantu basara bafite amafaranga. Parce que les gens deviennent foireux qui sont de Quand l'argent. ufite ibibazo bagutuze dushyushye. Ils ont des problèmes avec qui se lavent avec de l'eau chaude. Abajya guhinga bakabanza bakarya baciye umubyizi. Et ceux qui vont cultiver, Nubwo natwe tubikora nyine bitewe n'aho tugeze. Même si même aujourd'hui nous le Abadafite faisons. Yesu babayeho bate. Comment vivent ceux qui n'ont pas Jésus dans leur vie? Abo Yesu yatabaye. Ceux qui ont Abo été Yesu secourus par yiyeretse. Jésus. Ceux à qui Jésus s'est Abo Yesu yarangeye. Ceux qui ont été Abo Yesu yahamagaye. Abo yibanira nabo. Mumfasha tumukomere amashyi. Tumubwire ngo yarakoze. Yarakoze kutwemera. Haleluya. Abenshi barananiwe, abenshi bavuye mu cyizere. Itorero ryawe rikiguha imbaraga. Mwami nyir'ingabo, ndakwiminze kugira ngo nanjye mfate unkomeze uzamperezo ryiza. Ndabona inzira yawe ndakiranuka. Amen. Mwami wanjye Yesu, wowe ngabinkingira. Nusuye ubuntu bwo kuzabana nawe. Nubwo Satana dutegera mu nzira. Twoherere zinyunganizi tuze. Mwami wanjye Yesu, wowe ngabinkingira. Nuzuye ubuntu bwo kuzabana nawe. Nubwo Satana dutegera mu nzira. Twoherere zinyunganizi tuze. Shingira amabuye mana nkandagireho. Kuko muri nzira huzuye isari.
gukiranuka fata unkomeze mwami ngeze iwawe nduhuke mwami wanjye Yesu wampoye amaraso yera mu biganza byawe niho nshyize ubugingo bwanjye nyabara inzira ushaka inzira yo gukiranuka fata unkomeze mwami ngeze iwawe nduhuke shingira amabuye mana nkandagireho kuko muri inzira huzuye isayo nyambutsa nkomeza fata ukuboko mu bihe byose uwo gushimwa nawe nyambutsa nkomeza fata ukuboko mu bihe byose uwo gushimwa nawe nyambutsa nkomeza fata ukuboko mu bihe byose Yesu uwo gushimwa nawe mu bihe byose Mana uwo gushimwa nawe mu bihe byose Yesu uwo gushimwa nawe mu bihe byose Mana uwo gushimwa nawe. izangeza mu ijuru muri jyewe nahise mwiyumvamo Yesu mu mitsi mu magufwa n'imisoko mu maraso
numva mwiyumvamo urukundo mukunda sinaruceceka sinabishobora Amen. Yesu nimara kumenya yuko ari wowe nzira izangeza mu ijuru muri njyewe nahise niyumvamo Yesu n'imiti mu magufwa n'igisokoro mu maso numva mwiyumvamo urukundo mukunda sinaruceceka sinabishobora Yes ashimwe niyongera ashimwe Yes ashimwe niyongera ashimwe Yes ashimwe niyongera ashimwe uwo mucunguzi niyongera ashimwe uwo mugwaneza niyongera ashimwe niyongera ashimwe Amen. Tijarata kurido tubikiwe kamba tuji Amen. Gakondo yera ni iwacu Amen. kuba muri wowe Yesu ni igiciro abakumenye twese yaduhaye amahoro Tijarata kurido tubikiwe kamba tuji Gakondo yera ni iwacu Yes ashimwe yongera ashimwe Yes ashimwe yongera ashimwe yongera ashimwe uwo mucunguzi yongera ashimwe uwo mugwaneza yongera ashimwe yongera ashimwe yongera ashimwe Hallelujah Yes ashimwe niyongera ashimwe Yes ashimwe niyongera ashimwe Yes ashimwe niyongera ashimwe uwo mucunguzi niyongera ashimwe uwo mugwaneza niyongera ashimwe niyongera ashimwe Yesu niyongera ashimwe Evangelize Le Monde Pro serivisi dutanga dufata kandi tugatunganya amafoto n'amashusho y'ubukwe bwawe neza ndetse n'ibindi birori bitandukanye urifuza gukoresha YouTube tugufasha kwagura YouTube channel yawe vuba ukeneye channel yo kugura nabyo turabigufasha ufite channel ariko wabuze kushyiraho ibiganiro tugufatira amashusho tukakweditingira ndetse tukanabigushyira kuri YouTube channel yawe mu gihe gito nawe utangiye kuryoherwa n'ifaranga rya YouTube kubifuza ko ibirori byabo birebwa mwako kanya ku isi yose dukora live streaming ukeneye kwiga gucuranga piano cyangwa gitari aho waba uherereye hose ku isi tubigufashamo utiriwe uva aho uri dukorera mu Rwanda no mu Bufaransa waduhamagara kuri izo nimero ubona kuri screen yawe Evangelize Le Monde.